Ndabasuhuje abakunzi ba Vava Art and Recreation Official. Ndagarutse kugira ngo mbabwire umuvugo ugize urutonde rw'ibitabo bigize Bibiliya uko ari 66. Reka nze tuwutangire. Nagiye kuri hoteli yitwa Itangiriro ku muhanda wo kuva mu nzira y'Abalewi bari kubara abantu mu gutegeka kwa kabiri, mu gihe Yosuwa yari arimo atekereza ku muryango w'abacamanza, maze numva Rusa ahamagara n'ijwi rirenga ati: "Samweli, Samweli!" Muri ako kanya abami ba mbere n'abami ba kabiri bo ku ngoma ya mbere n'iya kabiri baje gusura Ezira, Nehemiya na Esiteri kugira ngo babahumurize ku byabaye kuri bo mwene wabo. Batangira kuririmba indirimbo za zaburi no kwigisha ababyeyi imigani ku bijyanye n'umubwiriza no kwigisha abana uko baririmba indirimbo ya Salomo. Ibi byahuye n'igihe Yesaya yahumurizaga Yeremiya ku by'amaganya ye, na Ezekiyeli na Daniyeli baganiraga ku bitabo bya Hoseya na Yoweli. Maze nongera kubona Amosi na Obadiya bari kubwira abantu bose inkuru zose za Yona ukuntu yahunze Imana. Muri ako kanya Mika yihutira kubimenyesha Nahumu na Habakuki. Maze kubona ko iyo nkuru ikomeye cyane kumirwa n'urufi ukamara gatatu utarya utanywa, nanjye nsaba Zefaniya ko yamfasha gushaka Hagayi ntitwamubona. Maze Zekariya atubwira ko yagiye gufasha Malaki kubwira abantu ngo bisubireho kuko umunsi w'Uwiteka wegereje. Iryo ryari isezerano rya kera. Hashize igihe kinini cyane mfite ubwoba bwinshi, numva ijambo ngo: "Gira ubwoba Emmanuel, Imana iri kumwe natwe." Maze Matayo, Mariko na Luka babyamamaza hose. Yohana akimara kubyumva ataha sinahataha. Ahita adutekereza uko ubutumwa bwiza bwageze ku isi hose yifashishije igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa. Ntabwo narekeye aho kugenda, narakomeje nsanga Abaroma bari kuvuga bati: "Yemwe itorero ry'Abakorinto ba mbere n'Abakorinto ba kabiri, nimwumve uko Pawulo atubwira nubwo abwira Abagalatiya n'Abefeso." Nahise nimuka ngiye gusura Filipi, mpura n'Abakolosayi benshi bari kuvuga bati: "Tesalonike, Tesalonike, wikuke umutima." Numva irindi jwi ngo: "Timoteyo, Timoteyo." Nawe Tito we yari arimo abaza Filimoni umuntu wandikiye Abaheburayo, amubwira ko ahari Yakobo w'abisi. Ku rukuta twari twegeranye yari handitseho ngo: "Petero, Petero, hamagara Yohana, Yohana, Yohana nakwitaba umubwire asobanurire Yuda iby'ibyahishuwe byose, anabwire abantu bitegure bamese ibishura byabo kuko uzaza atazatinda." Iryo ryari isezerano rishya. Murakoze cyane, tuzasubira.